ese mukuru y'umusamariya cishuri araho mvuze imbwa nibukintu twazo dukeye ukutegereje Yesu kuva navuga bahaye bashiraho igitutu ngo tutegereze Yesu hanije bigeze ngo dushyire inkweto hanze imperuka igiye kure imperuka ukuntu Yesu yavuze ngazaza kumujura wa ubwo urumva imperuka yoba ugateguzwa kera utekereza iki kuri uburyo ese umugabo wawe wowe washatse wagushatse uzanshaka cyangwa uzagushaka uba mva mukuramo inkweto atashye muraho neza. Welcome again to my YouTube channel. Sabuze mu kinyarwanda ariko arega mbabwiye subushasha gusa aha tose ngiye ngo hello guys hello my beautiful people. Uruwigikondo wa ushiraho subtitle gabandi bazasoma uyu munyamurenge ubu biraza gukunda oya ndakubwire umwana w'igikondo seje muwa hello uza abanyamurenge babigikondo kuno bangana tuje pasi nsuje Claire oya suhuza abanyamurenge muri rusange reka manze nsuza abiwacu gikondo nsuje pasi nsuje Claire nsuje Costa pasi gano umukobwa cyangwa n'umuhungu n'umukobwa yitwa Patience abanyamurenge muziranye b'abahungu afite YouTube channel yitwa Tona abanyamurenge b'abahungu muziranye ndamufite witwa Costa harya Steven izina ryitwa Steven n'umuhungu nta wundi aho niyo mpamvu wahize ariko wundi niyo mpamvu wahize abiwanyu baza hari uwundi Metusera se umunyamurenge Metusera gano yitwa Kirindi inshuti y'abasam none gani bari inshuti aho nimba ari inshuti y'abasam gani inshuti yaje Metusera nawe uzi yitwa kuvuga izina rye gani nimba ari Kagabo cyangwa yitwa Bizishimo nivyizigiro aho byizigiro wenda ngute byizigiro n'abatamura ngo yitwa Miki dusuje na Sam Zubisco Sam ari we wangize kuri kamera bwa mbere cyagiye nyine duhura cyagiye duhura bwa mbere duhura we na Kia nkabasanga kuri set imeze Kia yarakize Kia ntaza mvugi ariko mana yaje ndibuka Kia nyita mama ngo none takimba Kia we afite podcast ngo yitwa ngo Popcorn Word when baramubajije ngo nisugi aurahata kwirwa aurahata kwirwa baramubajije baramukobwa nabazagira ariko nta masoni nyine Kia nisugi niyo mpamvu yabuzana kwirwa ntabwo ibyo binamenye Kia nisugi nuko abo arubihakanye kera Kia we nje nawe twapfuye iki mama wanje we gakera wanitaga mama none ndorera pi kera yanitaga mama atafaranga mfite kuko mfite igihumbi ngo gusohokane mu biryogo tuzi mpamagara wabaye gutekera YouTube channel ngo ngiyagize YouTube ngasigara bikuza $5,000 ku kwezi niyo mpamvu abona sigaye amwama kanyanga ndamuhamagara ntanyitaba mbikwereke hamagara kiri kirade sabaye iki ko atangiye gukora muri nose ukarazumingisha uduto ariko kunta tuzunguza nabwo ndagure kamera yibwiriza ikazuminga aho ufite faranga ngaho mbwira wanguriye n'akanyanga oya ni wayini gata akanyanga kabamo nijike nakaje ariko kabasirimo nakuguriye wayini bibwira abantu ariko babwire n'amafaranga aho ko barabibona ifaranga zo ntabwo ari injuri bw'ishure gasinja nibanga mu mifuka y'abakire nimba umukira akakuguriye akagutumira kera akakuguriye uramwa gusa takinda ariko ganta ntiyamanyuje wa utabona aha yampatse inzoga yamanyuje none se urarya iki aho hari ki nagurya ubugari n'umwe ibyo hano ntabwo bihari aba brushette ntabwo brushette ni shushanya brushette inyama ziri ku igiti kimeze gute ngakino kimeze nka kirida ariko nini kirida se urayizi twaduhanda nzovuga abantu bazabasubiza nagiye ahantu kera mbone none hari utundi bazanye gadushasha turiho kazamuye kumwe gafite akantu kakagozi ngo kajya kagozi niko bahaye bacisha mu aho mare bakampaye ntangira kubya kabuno k'inyuma kare hari gishaka gukoza muri ry'inyeri kavamo kabuno k'inyuma ariko nako bagakozamo
ndetse hari akantu ntabwo kagoranye mbizi nzamana turatwo duti ari uduhanazo aho hanyuma busheti biri ku gati kameze nk'akirida ariko agati gatonya nini karekare kaneshya hari ibirayi baza bacuruza mu do bashira ku giti baza bashira ku giti nk'akiriya umutakaza ry'inyama ziba zatogosheje zagize bazokeje ku cyokezo kira kitugati kikiba gisa nabi babanza bagashyiraho amavuta ubundi kabona bamanje bikoreye imidigi mu mugi nizo bamwari ibyo nyabitanga bituma atagira mu nda ze nyabitanga atakibanye urukundi ari no gusomera ari gutura n'umwana w'umukobwa ukaza ubona yarabyibushe cyane ukavuga se mama waje ko yazanye igicece akaba atarabyara cyavuye he hano abo ni nyabitanga hano golden gara uwo mutima barawugukoreraho mantu igitabo nidusoza bawugurisha ngaye kuko nje nibambira 10,000 harimo umufuka aho takibazo ako wayi niyo nta yindi uba kubwiri n'ubundi agakanyanga sinagakunze namubwiye ngo bampeza amatara yagura oya gutegereza aribyo byakunaniye gutegereza ko bayatunganya ubu uzotegereza Yesu mware tegereza n'ibiryo n'akanyanga byose ayi wewe ariko gawe uzi kutuyuza mwita wembe nani ngakwita wembe rero tazanamenye ukutegereje Yesu kuva navuga bahaye bashiraho igitutu ngo tutegereze Yesu hanije bigeze ngo dushyire inkweto hanze imperuka igiye kure imperuka ukuntu Yesu yavuze ngazaza kumujura wa ubwo urumva imperuka yoba ugateguzwa kera kandi umujura ntabe yateguye aho reka kubaza imperuka nishika Yesu akaza kumujura umujura zateguza kandi ngo niyo mpamvu bababwiye ngo muje ntakwitegura musige mu mwa gusamuka mwaradamarega ntakwitegura Yesu wari iteguye jewe reka kubwira habe nawe nubwo Yesu naza bizagenda bite je kuntu ntekereza ari kuntu Imana izatureba urabona ukuntu iyo wakoze amakosa umuzaza kurebera hari uhaye turumbura umureba kukoherezaho oya ndacho kukohereza gihari ari ukuntu aba yabyukanye marayika muzima yazutse Gabriel yamuraye iruhande nuko akakwitegereza akagutya amaraka kugira ngo ngahinje wenda wagiye ko gukina ugatinda hari ukuntu twajaga ko gukina gusa nabi gagusa widunze hari ukuntu mutaza yiduma mu gishanga gisa nabi ukaza usakanyira mu hari guca neza ivumbi ryageza ivumbi rigarireka ufite ibintu uzi nikori wabaye umweru widumbaguje wakinnye umupira wakinnyaga zabiga amagaragamba hari ukuntu umuntu yazaga zana utuntu tumeze nk'utuzu ku maguru nuko amara akakwitegereza abyitamaga akakwitegereza we akakura akavuga ngo wewe ngahinje hari ukuntu umuntu aza kureba akabica gukora Imana rero ibiturebera irarumu ngizakuranga ibyo ngo ngahinje we izatureba twese twababaye duhagaze mare tubwire ngo ngaho takibazo mwese ni nyinshi kandi ngo kiragiye iminsi y'impuhwe izaba yashize ntabwo yashize uriya munsi uzaba uri seriye ibintu ariko hari ibintu uganda banizera nsigaye nsoma ibitabo z'abahamya akabyizera mbambonaga tutazazambuka takuguruka guhari tuzaguma ino dukuri kw'Imana reka kwereka ukuntu tuzoguma aho wimukiriye igikondo usigaye uziranye n'abantu igikondo abanyamurenge haba abakongomani aba bahamya haba isoko haba mayinja zose ibintu byose igikondo birahari abe n'uwashaka ifi ikibondo uyibona igikondo ni naho bavuze cyagiye barimo baravuga ngo abantu barya imbwa niho hambere bashyize kuri list busheri zaho ngo nizo zacuzaga ariko ngani nimba ari imbwa nazire kuri za biti yewe imbwa iraryoha cyane ku muhanda ese mukuru y'umusamariya shuri araho mvuze imbwa nibuka ibintu twazo dukireba no nabonye akavideo ariko se bani wambaye imyenda y'umusamariya umusamariya yambaye imyenda yawe turavanga umutungo nyine ntabwo gake oya ntabwo era wenda mbabarira cyane mama we tudapfusaga era yondeza urugo ariko nta kiyagukora yanaguharira era ntabwo abasore kari nka oya ni mayi oya ni wife wacu ura n'umugore wanyu nyine kukumana ubwo we n'umusamariya mu bufanike yewe yewe n'umusamariya gakuba umugabo n'umugore ntizokunda
habe no gukundana gazagorana cyane kuko mwese na masasa abiri oya no uziki tugisekeje nyuma ya kamera tuba ducecetse wagira ngo naba marayika ko barazi wenda umusamariya nabyemera ko bacecetse ariko we ntabwo je narakuze gumperuka mfite imyaka 24 ko ndajinze ngize 30 urumva novuga ni duburi nkiryo kuri 24 none se ko wagumiwe nyamwe byagenze te kandi abanyamurenge 22 babagiye ko ndashaka ifaranga zo kuzaka umusore nifuza umusore wifuza abahe abi Kigali aba Canada aba muri Amerika abi murenge abaruguru kera ruguru bwe Nyabitanyumvira n'ukuri kwibara ubukobwa garasha none na Nyabitanga nicyo mwarindiriye ubwo na Nyabitanga gushaka amafaranga yo ariko kuba umugore udafite ifaranga nukuba nabi cyane none Nyabitanga agiye gukora iki muri Kenya Imana izica inzira nyinshi ashobora nko gutambuka kwibarabara mara akajinguka yagiye ku yindi mihanda itari iyi Kigali yaramunaniye hari utwana iyi Kigali uzureba kana karesha niri acupa ariko se nawe yitegereza gahaye kagenda n'ubukweto nijoro saa 8 ubwo woja guhangana nawe itegereze Nyabitanga ariko izuba ritumereye nabi nawe itegereze Nyabitanga erega kera kubera ko wirabura abantu ngo birabura bazababika izuba kuko ubushuhe kubu Honorine isama yose yabitse ubushuhe azakoresha mu mvura oya Nyabitanga yagiye muri uri igicucu iyo we nimwe gake uragira ngo ubutumire kera nafata nico cyawe kubera Nyabitanga yagiye muri Kenya njaba nabonye abantu banditse ngo Nyabitanga yagiye muri Kenya kujinguka mari ndamuhamagara hamagara ngo oje amayinite guhamagara muri Kenya jewe Iteka nagira ifaranga zo kugura umufuka ugarika buri unite zihamagara muri Kenya nuje no muri Amerika nzabahamagara ni kuri yego tugiye kandi karagiye yabonye mu diaspora karamushaka umusaza umubukwe bwe bazobavuga ng'abana bacu kandi bakavuza umwana wacu ariko kubera umusaza zo gushaka bazovuga ng'abana bacu no umusaza arimo nyine ukuri ng'abana bacu ngo twishimiye ngo kubatumira mu bukwe bw'abana bacu Imana imumushe abana bacu ndashaka umusore uri mugufi kandi amusore wo kwemera kubera iki impamvu nukuri mugufi erega ibi bintu bigezweho cyo kuba mugufi umushakira kantahagararaho hepfo mushakira yakoreka ngubwira ko umusamariya yambwiye ngo ndamusumba umusamariya umusumbye none yaba ari gukunda amafoto yanjye aramushuka kumva ntiturahura ngo twireshye cyane hose duhuriye ese wazagiye kumusura aha hose duhuriye mba ndahari nk'ahariye akongera kubona ku mafoto musamari ngashaka kukwegera ngo ngakwegere ngagukoreho ngo mwiresheje oya ukuntu ushaka kwireshesha nakumvishe ntago ari ukwireshesha byo kwireshesha ni ukugira ngo mubwire ko ansumba aransumba ariko yarambwiye ngo nari ngo ntabwo mwaresha se ubundi mwegeranye ntabwo twaresha ngemba numva mu mutima wanjye ansumba iyo mbyumvishe mu mutima wanjye nuko uzareba ukuntu tubareshe pati newe pati tugerageze tureshesha aba bantu kandi gamuzireshesha duhari nidusanga muresha tuzakora uburyo muzaresha nimusanga tutaresha bishoboka uburyo tuzakoresha muzoresha okay nta kibazo ubwo nyine uzanjana guhura n'umusamariya uzazaga kuwa gatandatu ku manywa nituja muri shoot ntacu wakoze nzaza ntacyo mba nkora muri weekend yanjye niyo kumesa weekend yanjye ndamesa nicara ngategereza ko byuma bikuma nkabyanura nkabizinga nkayirinda ariko ganta nagiye gusura wembe sanga ntagodoragira umesiki ko ntanishukugira none se niyorosi waje nzakubuza yararyamye gayikunje bagira gatebe ngo wembe azakunda ifiere cyane yabonye ifaranga aho kuguru igodora amara gura intebe ngo ni diva yarambwiye ngo azayihindura uburiri ngo ngayihindure biraryama we iraryama kiriya giti gihagaze kuri ninjoro iraryama ikamera gutya kwinjira uba kubwira soje ko dufite n'imbwa ewe zirambwa zanjye zirananutse niyo mpamvu bataziriye
imbwa ntabwo zizerera ukuntu wemba rya tabwa imbwa y'iwabo yabona ese imurenge abantu nyine b'abakire umurenge tambuke n'uhafi baba bafite umurenge gatambuke imurenge tambuke n'uhafi kugira ngo abantu bafite bara n'abaki umurenge tambuke mbwira nyine baba batunze iki kugira ngo bave mu ninka gataki rero hano i Kigali umuntu w'umukire aba afite imbwa mu gipangu period ubu uri umukire aho ntimwayiriye bagerageje ahantu basigaranye twarazigurishije hari abantu twari duturanye mare ahantu nari mfinde bagiraga ikijya kiza baratambukaga kikamuka wa no baradutumira kubunani dushikeho turarya twari inyama nyinshi zitaraba simpaciye nk'akabiri nsanga nta mbwa n'imwe iri gutamba oya yari imwe nsanga nshaka imbwa ntagihari ariko ugana nimba arico babazi zari ziryoshye ubwo n'abantu batuzi dufite imbwa 5 mu rugo bakaba basigaye bazagasanga dufite imwe kandi baradusuye nka Siraje ubwo Siraje gutekera uko mbana imbwa zacu zagiye kandi Siraje ameze nk'umuntu ukunda inyama umva akunda inyama ajyana umushi inyama zo ziramukunda ahubwo umva ziramukunda pe agiye kubona nkabona hano bamuzanye inyama hasi izi nyama yazodarinze ryari ntabwo ibiryo akorori uyu mukobwa akunda ibiryo urukundo rutarabaho mu buzima bwe nyine ntabwo abantu ntabwo yakodaringa ibiryo ngo ntubyurwe onorina niwe wakodaringa kari agasozi hari hakurya ni ku gisozi harya ntabwo mpazi kari agasozi ni hehe sira nanjye wabumbeshe hari ahantu hano turi Kicukiro hasi ni Kimironko Kimironko hari ishyamba ringana kuriya ko ngende ko ndetse hari n'enye hariyaga ni inyuma yo mwirebero ni inyuma yo mwirebero takara nagenze ndabona Kagame muramutse ariko mumuhaye n'akazi ko kujya tubwira ngo hano naha hano kamuntu kandi ngo u Rwanda ni ruto kandi u Rwanda ni ruto hano hari ahantu uziko hari hakurya ariko we uziko abantu utasoni bagira ibaza u Rwanda ngo ni ruto kandi hari hakurya ntabwo tuhazi ntabwo mazi ngayibaza ahantu umucaro utazi abe nabuze no muri Gikondo navukiye hari ahantu mba ntazi nakubwiye ngo iyo wayi nimwe gake nyamwe zana tukemo nuko se ono riko twasangiraga byose wabaye ubwo ninge wayimaze nyamwiza ayamwe gake nk'umugeni nagaraye nta mugeni n'undi mu bukwe bwanjye mba numva nshaka kwiyorana gusa ese we uziko umeze nk'umugabo uyu mwari yambaye mu bukwe bwa Kiramani bamutera makeup amwambika imikenyero pe naye namuyobeye dote yapfuye kurangira yikojeje mu kadusha waroza araza arambwira ati hoze ibiti gabante waruhari nge nambariye umugore wa Kiramani namubonye mu mafoto ntabwo reba ubu bwiza gafite ku bwa Bikira Mariya akaje gushiraho ibituru bishahura ngo Bikira Mariya iyo Yesu aza kuvukira mu Rwanda niwe wari kubura nyina habe nagataye gatuka reba bakareba uratekereza Bikira Mariya ari kuba bizigushika Nyabitanga noneho arabyibushye agenda yihuta aseka nyine kugira ngo umuhungu Nyabitanga kajinga azaseka igitwenge cy'abagore gabazaye k'icumi araseka hano hakirangiye Nyabitanga umuhungu azamenya gute kuri umwari Nyabitanga gatakene ku umwari yarajinze kera ariko sha umunsi yadusuzuguye akatu none nitwazahera batwe twiga tumutuka azaduhereza imikenyero nyine yo tuzambara mu bukwe bwe uri mugufi ariko urambara atarireshya iki ariko unyambarire kugira ngo nkusuzugure ni nyamwiza bivuze Nyabitanga rero jinguka mama waje gatago mwanga arava muri Kenya akora umurenge uko byagenda azawukorera ngiriye niko numva ntago byashoboka niriya azawukora ataje kutwemera uyu murenge tuzowoze kutwemeza hano ukene kuja muri Amerika ahubwo uzoza ukora ibindi bisigaye dote gatugomba kubikorera hano ariko kuri ku bukwe bwa Nyabitanga kandi ikindi je ni nkora dote muzaze bazokaraba intoki nukumanyu wine yashize ntabwo yashize iri hari uri kuyu mukobwa mwabibonye zabe byo gukunda rero ni nkora ubukwe hazaba hatugari kwa kutuba bufunga
mpamvu uzajya kwarura bazajya bageza bazaduha. Oya reba ukuntu abanyamurenge abanigeria baza barura mu bukwe bwabo tuzumva bazaba baheza akabore kameze kagufi bagashiramo ubugayi bagashiraho inyama bagashiraho indi nyama bagashiraho isosi bagashiraho umutuku bakaguheza bagashiraho isosi y'umuhondo bagashiraho icyatsi ariyo sombe isombe renga intoryi isambaza hazabara n'amasupu y'ubunyobwa timuzaga ntarungu ni kawuga gusa ubugari ni kawunga ni bukuru iri mu mashashi mu bukwe bwawe. Oya hari ukuntu bayiteka kwa kundi bahaye barura bazinga mu ishashi kugira ngo idakonje. Oya ntafoke ni ikiko ni cakindi ariko bishaka zomanyuza itoke. Oya ntago namanyuza. Ni ukuri kw'Imana kandi ibi bintu ndabibabwiye n'uwacu nzo nimba utekerezaga no kunkunda ukarumva izo bintu utazabyemera subiza ibyaho rumire niyo mpamvu wagumiwe takibazo ko mba nariye kera ako nyamwiza ko udakura nta n'ikiro kiya kikwiyongeraho cya kikugabanyuka tumaze imyaka iyi tuziranye kandi ararya azi guteka nyamwiza cyo koza umugabo uzaba umushatse njenzo umva kubwire gica nzo azi guteka pe wamwumvise gake aha ikintu umuvuze wembe reka nkubwire n'umuntu waje kuri shoot yanje gusa niyo yaza gushungera ararya kuri shoot ya nyamwiza twaryaga 4 ku munsi mu gitondo saa 4 saa 6 saa 9 nimugoroba akama nibyo ncyura mu rugo ngo nze kurya atakirashyira muri umunani ambwira umwana wanjye ndamushyira ariko ganara guhamagaye muzaze ngutekera uranga ntabwo nabyanze kandi gaharige naguze igifi tumutwe munini kandi bimutiye hirya y'iwacu hirya yo kwabamenya zuba hirya yo kwabamenya ni baruguruga munsi ya Doni ndegere oya wakaruje agari kwa rujugu reba kuri station ya ka uba kwirebero kuri station ya Kantuza yego uzazaga ndebere waransuye ndonti yanasuye ariko aragira onori yakira ibihumbi 10 ukunda ifaranga oya tuzishireho tagomba ikimisaga nyamwiza bakimisaga tagomba ikimisaga okay ntakibazo uzaza tabuye umuntu ariko reka wembe wewe bakuguriye telefone abafana ba bayinguriye ari umuntu wambwiye ngo mpora ndata Google Pixel maze gukora video zingahe nta nubwo aribwiriza ngo nyoherereze akanaka miliyoni nkatanonga telefone nzankanyanza meze ngo si the phone ubwo wafata miliyoni ukayigura ibintu bidafite umumaro ni phone ntabwo ifite umumaro aho iriya gantabwo yitabisha ari nditaba ariko nyine phone nzajya mfatisha na video iriya gantabwo ifata video fatisha agiye kamera ibura makinira telefone nziza yo kuba nakoresha amashusho cyangwa ningiye nkenera gushutingira ahantu batemera kwinjiza kamera ngangumwe ko mbaye ifite telefone nakabaye nafashe video bikanga nawe yewe kandi wanza abasaza uratekereza abasore ushaka bafite izo faranga kandi kamera nyikodesha 20 ku munsi kandi telefone yaba ari iyanjye 20 ku munsi ariko rero ugiye gufutinga mani wa 40 bikaba 60 awe uri umukire pe gusa urumva ntakeneye kugura telefone nziza wanza umusaza umwana muto azokora izo faranga nta musaza sinzi uko papa yandeze birahagije sinkeneye wongera kundera kandi wari uraho kera nindaho niyo mpamvu wajinze ariko nukuri nyamwereka nkubwire nge nzagutungura kandi nzakora nose nangerega nago navuze ngo kubukora uzabukora ariko ikibazo gukorana nande sinzi ngo nana sherufite nasha nawe inkanja sinzi ngo uwo muntu azaba ari umusaza cyangwa azaba ari urukundo n'urya nimba urukundo ruryaho rishaka rugiye ku musaza sinurya ku musaza nzamwemera ntari ngani umugisha ngaho basibyumve rwose niyo ujya ku musaza ushaka nkora ubukwe n'umusaza just kugira ngo ubone ko ndi mu rugo rwiza ntabwo ikibazo urugo rwiza ushobora no kurukora n'umusore ukajya mu rugo rwiza ushaka gukora n'umusaza ukajya mu rugo rwiza urugo rwiza rutangwa n'Uwiteka ariko nanone ukabigiramo uruhare nose uzajya ubyuka uryamye nose amasengesho n'ikingano ntantu bihurira amasengesho aho Imana izamu umugabo mubi ntabwo umugabo nta mugabo mubi ubaho abagabo bose ni beza nta mugabo mubi ubaho ahubwo uburyo umubanira nibwo butuma bamubi wese uburyo mbanira kuki butatuma mbamo ese onarereka nkubaza uburenganzira bw'umugore uba wumva nk'iyo umuntu bavuze ngo umugore ahabwa ijambo bava bashatse nko kuvuga iki mba numva
ntabwo biba bivuze ngo barime umugabo bari mwime yemba numva umugore guhabwa ijambo ari kujya inama n'umugabo nyine akamwumva ntavuge umugore ntavuge ngo umugabo amubwire ngo ceceka wowe uri umugore nta bitekerezo ufite anyumve ibitekerezo byanjye ambwire wenda ni sawa cyangwa se si sawa twabikora gutya ariko yanyumvisha njyemo numva kumvwa k'umugore kureka nyine nawe akagira igitekerezo atanga yaba ari mu rugo cyangwa muri sosiyete niko guhabwa ijambo k'umugore ntabwo guhabwa ijambo k'umugore ari ukuvugira hejuru y'umugabo. Utekereza iki kuri uburyo ese umugabo wawe wowe washatse wagushatse uzanshaka cyangwa uzagushaka uba wumva wamukuramo inkweto atashye? Yego. Mba numva namwoza n'ibirenge, mba numva namwoza n'umubiri wose, mba numva yaba ari no kurya nkamugaburira, mfata ifoke nkamugaburira yajya no kuryama nkamusinziriza mbishoboye nanamuheka wenda nuko ntaba mushoboye ariko najya kuryama nkamukomakoma nk'akana agasinzira. Utekereza iki ku bagore kuko amategeko cyangwa se birivuga ko iyo umuntu mwasezeranye muba mutemerewe kwimana uko muri bakora into ba kabiri haravuga ngo ntimukimane keretse ahari musezeranye gusenga. Utekereza iki ku mugore uraza umugabo w'inyuma y'ini bose batabishaka itsoke ubwo umugabo abishaka nyine kandi arabyemere n'inshingano zawe kandi agomba abishaka nge ntabishaka agomba gukora ikintu gituma nanjye mbishaka kugira ngo bikunde. Hari igihe umugabo abishaka akaba yashaka kukwituraho oya ntago ari kukwituraho. Okay, utekereza iki ese ni birakwiye ko umugabo amara ukwezi afite umugore ataratera akabariro mu rugo rwe? Oya ntago bikwiye. Igihe umugore we yamubaniye ubwo si umubaniye nkandi yaragushatse umugabo akose mujye mushyira mu gace umugabo aragukuye agushyize mu nzu ye arakugaburira arakwambitsa aragusibyaje abana bishyurira ishuri uragenda harakuka madamu runaka washatse nabo utwaye imodoka nziza ibondera yawe utwaye imodoka nziza ujya muri gym ibintu byose bimeze neza wirirwaga iwanyu bateka ibijumba ukarya ibyo none wabaye mabuja urya ibyo ushaka ujya aho ushaka warangiza ukamarisha umuntu ukwezi atarya we wakumaze ukwezi utarya ibyo biryo urya uzi ngo wagumuga sutyo. Erega n'abagore nabo bajye bakoresha ubwenge bwabo nta kibazo. Musamara ni ujye uvuga ngo koresha ubwenge ntabwo wabisorera ubwenge nta n'ubuntu ukoresha ubwenge nta kintu bitwaye. Hanyuma iyo umugabo wawe umukozi agize atya umugabo akaganyira umukozi hanyuma umukozi akamutura uwo mutwaro wagukoreye ese usuzuguritse ni wa mugore uraza inyuma usuzuguritse mbese umugabo yamusuzuguye yagiye ku muntu usuzuguritse cyangwa usuzuguritse ni wa mugore wanze kurisha umwana w'abandi? Oya aho ngaho rero ngiye ngira ikibazo buriya aho ngaho kubura icyo ushaka ugafata icyo ubonye ko nyamwe uranywa uragotomera umeze nk'umurima w'umuceri. Oya usubiza ibyo nkubajije bana amagambo ngaho urumva reka kubwire no kuvuga mbese okay wabuze icyo ubonye ufata icyo ubonye ufata icyo ushaka. Okay wabuze icyo ushaka ufata icyo ubonye. Ese uratekereza ariko ntabwo ibyo ngibyo mbishyigikiraho cyane ku bagabo kuba umugore wawe hari bitari kugenda neza hari uburyo nyine ariko kwangira ibaza impamvu hari igihe yabyemeraga n'abagabo nabo bajye bisuzuma ibaza impamvu hari igihe yabyemeraga ubu ngubu akaba asigaye abyanga mbere yo kujya yabyanga. Reba se mbere yo kujya reka nkwereke nkubwize ukuri uko mbitekereza ntabwo umukozi ni umuntu nkawe kuko nawe waba umukozi wo mu rugo ahandi hantu. Yego ndabyumva nimba ubyumva umukozi ni umuntu nkawe ariko ubaha urushako wubaha isezerano igihe isezerano wowe utabashije kuryubaha nturwaye uri muzima urabyuka ukoga ukinyonga ukireba uretse mentari se mentari kuki uticara ngo uganire n'uwawe baragana gute se niwo mugabo ashaka gutaha hirika ku buriri? Hari umugore nzi gwitwaje ke rwaye mentari bimaze kugaragara ko abagore benshi bajya guca inyuma abagabo babo ku dusore tukiri duto. Ni nayo mpamvu ubu ngubu dufite ikibazo cya performance y'abagabo bacu
wabimenye utagata kwa famega neza bakabyibuha bakazana inda ikagera hariya waje ufite 6 pack bro tujye twumvikana none aka kanya ufite okay kuba umukozi yaryamana n'umugabo wawe njyewe ntago nuva uburyo umukozi niwe umesa boxers umugabo wawe umukozi niwe umugaburira umukozi niwe utera ipasi buretse kandi ari byo bihari reka tuvugishe ukuri sibyo ushaka se umukozi niwe abantu none aruonzi uhereza imihango umukozi amakariso yo muri regre akayamesa so probably uratekereza ubundi umugabo yisuzuguje ubwo yagushakaga wowe wumva ko hari umuntu urenze kuko ibyo ukangisha ngo imabuja ejo aba n'umukozi wo mu rundi rugo ntago ari ibyadana ariko se nimba umuntu ubundi je mess boxer y'umugabo wawe ahubwo uwo mugabo yaba ari n'uwanyu ahubwo n'abakozi nabo baje bicara bige ubundi ni gutagweza boxer yawe bayoya je nako nasuzugura amabuja nyine se nzamutwara ndi uwo mukozi nawe ndayifura nkamutwara niyo gahunda ngo basige bafite ngo ndazifura mutwara Wora umuntu aragukorera mu rugo buretse wora umuntu aragukorera mu rugo avuye ntabyo kwifata mvuga nifata umunsi nakoze filime buretse njewe sibyo umukozi wabavuye iwawe kubera iki wari hari umuntu uzi waba warakoze akazi ko mu rugo wabonye yarubatse ndabazi wigeze ubona senya hari ikibazo cy'imibonano mpuzabitsina igiba mu rugo rwe hasenya abana bo bakiresha ninde mwana w'indushyi se wa none ikibazo izi ndushyi nta nubwo ziri kumenya ko ari indushyi oya hasenya indushyi n'izigeze oya indushyi arizo ziri wowe uri indushyi wavuye iwanyu murya kawunga mwirirwa muyirwanda muzunguza iparato kurya mukozamo ikiyiko umwana w'abandi arakora amanywa nijoro ngurye kuki wowe utamwumva ko nyine abagore n'ibicare bige barebe ibibazo bafite ntago ikibazo ari ibibazo ngo nyine ngo se ngo we biriya bintu uvuga urabikora nta erega bagira abajyanama benshi n'abajyanama yagaga utuduku ubundi reka nkwereke mana yanjye buretse mana yanjye keretse bamaye nk'imbaraga zo kujya kubita abakaritasi baba bari ku gisozi utudukundi ngo twagiye umugore ntaheruka buretse ntaheruka buretse se abana basize batoze sibyo bagiye mu butayu abana ntibaheruka kurya inzara z'abana ntiheruka kuzica inkweto z'umugabo ntizogeje nge hari umumotari ejo bundi wantwaye mbwira ibintu byose bro arambwira ati abyuka agenda abana biga barya umuceri utagira isosi none se reka abana nabwo baba babyikorogeye uko babonye ucyurwa n'igicuku ejo ukazinduka ikindi iyo mana ijya gushaka mu musozi ko Bibiliya iravuga ngo umwende wa hera watabutsemo kabiri kugira ngo buri wese yigerereyo uwo ni umwuka wo kuraguza mufite kubera icyo undi muntu agomba kukumenyera ibintu nyamwinge hari abana bo mu bakirenzi barwaye bwaki yes uri kurwaza bwaki erega uri hariya ukajya uzamura umutwe ngo ndi umugore kandi banyina bahora muri gym oya akagakungu k'abagore guhora muri gym bahora muri party yes bahora bambaye neza bifite ibihumbi magana ngaho yabase nimugoroba nagize ubwoba twari turi ahantu tugiye kugura ibintu byo kunywa mbona umugore araparitse nimba ari umugabo we wari umutwaye yaparitse n'undi muntu inyuma mu modoka bafite akana cyitopre gato ubona ko gafite hagati y'amezi 8-9 ari kumwe nako muri iyo modoka uwo mugore arimo arimo inzoga byonyine umugore wonsa ntiyemereye kunywa inzoga nako byemeye bemeye kuzinywa waracukije umwana none se reka mbabaza mana y'isi nijoro ko mvuga ngo ndabavuze navuga ngo ndabatutse nyamuneka nyamwireka tubareke ntago ngiye ndi bubareke wowe wari uri kuvuga ngo kubura icyo ubonye ngo ugafata icyo ushaka wowe wigeze uza abantu bigeze babaha abakozi bo mu rugo bakagira imana bagashaka w'ingo zabo ntago wabirenze atari uko ngafite umugabo w'umukire abazi gukora isuku abazi kugaburira umwana we nta nubwo abasa n'uwo wawe no ibaze twajyaga tuvuga ku bagabo mu gasakuza okay umugabo wenda yarakunaniye yirwa mu bakobwa ku bagabo baravuga ngo turabavugira ngo turi tuvuze abagabo nabi baravuga ngo abagore bavuga abagabo nabi ariko n'abaguru ubwabo bagenzi bacu cyangwa abakobwa no muri relationship zisanzwe sindabyara aho sindanashakana na kimwe ariko no muri relationship zisanzwe igihe uganira n'umukobwa afite sheri wakumva ibintu akora ukajya abangaba ni umugore n'umugabo bimeze bite ikintu gihari ni iki ngiki niba tuvuga ko abagabo baryamana n'abakozi banyu kandi babidizavinga mu gasakuza
ese abo bana bo barwaye bwake ntiwababyaye ntiwabakwiye mu nda yawe ese waba udakunda umwana wawe wibyariye wakuye mu nda ubundi ugakunda uwa rubanda k'abagabo mutanareba apa ubundi ni namwe muba mwabyiteye waba umwana wawe ngewe iyo nguze amacunga ndagenda nkahereza umukobwa we wanjye akayamuha ndabizi ko yamugaburiye ariko niyo ntashye bebe akiri maso ndamuganiriza ibintu nkicara imbere ye nkongera nkamugaburiye numva iburana ryawe wowe wita ku mwana cyane ariko nyamwireka reka tunasoze barihima n'umwana w'umunyarwanda mwakoze kudukurikira nyamwiza nzamugarura next time abamushaka like ndagukunda man yego bro cyakoze ubaye nk'abagore mbona hanze ni ukuri kw'Imana wanyica wansanga mu rugo rwanyu najya gukubitira mu rugo rwawe uzanshaka ninjya nkose ajya kundegera ntari muhaye uburenganzira igiti inturusu cyangwa ajya guhamagara kubwira wa mukobwa wawe arananiye ya nkuko nayogeye barihima n'umwana w'umunyarwanda mwakoze kudukurikira nawe ni umugani mugufi yego cyangwa n'izina umunyarwanda yise umuntu uko biri kose ngiye hano mvuga umugani niyo nawe ushaka uvuga reka ngiye nta mugani w'umugenurano mfite reka mbabwize ukuri ntabwo uzigera ukunda umwana wa rubanda ukurara iruhande igihe utarakunda uwawe ikindi kintu mpora mbaza ntajya nsubizwa ese ko wabyaye umuhungu uko kuntu ufata uwo muhungu tubyihorere tudebeke umwana wawe umugore wazamufata atyo nta kibazo ntacyo bitwaye mudusubize oye okay uko ufata se wowe wumva nta kibazo ari mu makosa ese umwana wawe nawe bazamufate gutyo nta kibazo ntacyo bitwaye mufata neza mudusubize muri comment ubwo ngubwo ya bayi turabakunda mukomeze mukore subscribe musharinge video zacu yego sometimes nyine tubashyamo blague nyamwiza yatangiye avuga ikinyamurenge biza kurangira abyegereje umutima kandi yabyegereje umutima avuga ikirimi ki arya ni Butare Nyanza avuga ikinyanza ya nyamwi abantu bakunda nyamwiza imitima baduha imitima bayi turabakunda na Imana ibaho umugisha kansuhuze nongeye gusuzana nasana ni kuri radio na televiziyo hano hari muzasabe hano turi Golden Gala dufite massage dufite sauna dufite piscine nziza dufite ibyicungo by'abana reka nangiye kwamamaza hano turi Golden Gala dufite sauna na massage dufite piscine y'abana ndetse n'iy'abantu bakuru dufite ibyicungo by'abana dufite bar resto dufite gym